ari ukugira ngo umugore wawe atwarwe n'undi mugabo no kugira ngo yitabe imana mwese mu muburi wahitabe iki eduze ari ukutazigera wongera kujya hanze ku manywa ari no kutazigera wongera kujya hanze nijoro wahitamo iki Dose yarantiye gushye twari twaravuganye ko nta gikwe. Se yaragikoze. Iriya video hari ubukwe burimo. Wagarukiye ku mwamba. Ari ukujya muri koma umwaka umwe uzi neza kuzayivamo. Ari no kujya muri gereza imyaka itanu wahitamo iki. The Choice Live. Sana DJ mu kabisa wabonye film Peter kuri featuring ya nzira iki ya Educe ariko kwabwira ikintu cyane akuzi ko ndya mapampi yabitangiye kuva kera ara no byahere to yari rimagamo ngo iki ngo ski sing it azahita kwa buje moteri pipo teri pipo Saza no mahipa mwiza so bizi se oh ya mu Rwanda byanakugora ngiye ko nundi muntu nemera atari we yeah man Edura saneza kabisa. Urakoze cyane. Urasaneza. Brenda nicyo wakunze kukuntu Educe yambaye. First of all, urya humura. Wanamwihumurije? Yampobere nyine ndabyumva. Ngahoberanye? Nakunze n'uburyo nyine yajyanishije. Uri he? Ngo se urumva amaso, urumva ata urumva ibyo bintu kubire batari gukora muri sudire koko. Ngukiye. Urumva nko kureba muri sudire no gusudira niyo murayiye ku ruhande muri guhoberana. Oya, nyine uburyo yajyanishije like with the shoes bimeze neza cyane. Wambaye neza idu. Thank you so much. Namwe ariko murasa neza. Urakoze. Tukiri ku bintu wambaye cyangwa se ibintu bikuriho. Tatu zawe zimini nziki? Tatu zanjye. Tatuzanye rozimo tuntu twinshi ariko ikintu kigajemo cyane ni imigongo ni igaragara cyane kabisa yuko imigongo hari ubwo ngose bajya bavuga ngo ni ya Moses yese aya ni ibintu biri muri culture yacu nk'abanyarwanda general in Africa za pyramides ziri mu Egypt kandi byose ni soforme y'imigongo byose kubera iki wahisemo kubyishyiraho kubyiyandikaho akenshi umuntu yishyiraho ikintu kuko bizakuvaho se ntabwo mbitegereje gihe urumva bivuze ikintu kinini kuri wowe rero kugira ngo ubyishyireho kandi utegereje ko bizavaho bivuze iki kuri wowe kwishyiraho umugongo piramide n'ibintu bigiye bitandukanye actually ibintu bijyanye na tatuwaje it's like a makeup nibyongera ubwiza bw'umuntu ni symbole y'akazi akazi nkora karabinyemerera ntagiye kwita no ku bindi ngo bizavaho bizagumaho just kuba biriho tu kuri jyewe nibyongera kurimba kwanjye ariko urumva iyo ukishyiraho tatu umuntu uyishyiraho arakubaza nshyireho iki nahisemo nyine imigongo kuko nari mfite nyine igisobanuro cyayo nzi ko hari n'ikintu imininga kuri jyewe mpereye iwacu mu rugo harimo n'amazina y'umubyeyi wanjye icyo ni ikintu kinini ujya wumva ushobora kwishyiraho tatuwaje y'umuntu mukundana ntabwo nabitekerezaho tu ariko bizashoboka oya ntabwo mbiteganya ahubwo wabitekereje ubona biteganya ntabwo nabitekereza kandi ikintu utaratekereza ntabwo ubugiteganya ntabwo ubugiteganya abantu bashyiraho abakunzi babo amazina yabo amasura yabo abagira nk'iyi ntama ubuya ntabwo namugira inama yo kuvuga ngo kuki wabikoze cyangwa ntukabikore byose biterwa n'amahitamo y'umuntu ubwo aba yabigizemo tugabona ko ari fresh cyane hari umukobwa nziza azamugira inama afayo azamuhana afayo hari umukobwa yarabishyize tatuwaje hano y'umusore bakundanaga noneho namuherukaga yaramushyizeho nyuma twongera guhura yarahinduyemo injangwe barashushanyijemo icyo kubera agahinda yari afite kubera agahinda yaje kumutera yarebye abona izina ry'ukuntu ryari ryanditse weta birangirira mu marira birangirira mu marira ariko kuri Educe ntabwo byashoboka Educe ameze neza cyane ni umwe mu basore bahagaze neza mani uzi umuntu utinyuka gushyira umufiyanse we cyangwa umugore we muri video mani buriya agatekerezo kaje gate ntabwo byafashe igihe kinini cyane cyo kubitekerezaho byarikoze actually byarikoze kuko nta nubwo nabyutse mu gitondo ngo iyo gahunda ngo nibyukane ahubwo byahuriranye n'ibyo twari turimo birangira nyine bibaye kuriya to indirimbo mwahise nubwo twasigiye tugera kuri proje yawe nayo indirimbo iriko gushyira hanze indirimbo nziza nyine nafashe time yo kuyumva yitwa Marry Me ni indirimbo usohoye nyuma y'igihe kitari gitoya n'ubundi propoje yuko
umukobwa yakubera umugore umufasha then irasohotse marry me tubitegereze vuba se byaba biri hafi cyangwa byaba biri aya n'ibindi bizaza ya step ya mbere buriya tutegereze n'ibindi tu yeah aho bre uziko buriya educe umufasha wari mise DJ Munya musanga yipanza akazi ko gutereta abamise. DJ wako nayo mu mise amubonye. Gusa ko buri umuhanzi, ubwo se wamushira mu muri mixtape. Ah, gusa ko buri umuhanzi. Eh. Ah, bijanye na relationship nta. Ako bagize bafite mari video shooting zibura audio. Ibintu biza tsaza ndi bari gusohora ubutitsa abantu bavuga ngo eh. Bafasha abandi. Wowe ntuburone na DJ kuko ni mu vixen. Eh, okay. Muri video nago ziko igishoro cy'umukene ari iki baba mugiye discipline discipline ugiye guha ndo bagucaga gufi ugiye bakire bakizerere eh eh uzumve niyo umukira agiye kukuranyira umukozi ukareka kanda kazi kagera discipline ntaga shobora kuba ngara karashoboye ngo kize neza hoya discipline tu eh ko kana niko cyane eh ni so cyane kabisa duse gutereta aba miss bibigenda bise kuko hari abantu benshi badukurikiye bavuga ati baze ngeze imbere ya miss navuga iki nazamubwira iki kugira ngo nange aba ashe kuba yabuwanye tubwire nyine bisaba amashuri ntago ari ibintu byoroshye umuntu wagiye urera mu kosi yose akisiga ibintu bya danje nanjye asanga narakoze menshi wakoze menshi amakosi menshi kumurushaho cyane niryo no I was kidding ahubwo ikintu navugaho nta bidanje tu n'abantu nk'abandi nta birenze as long as mwawe mugahuza ibindi birikora tu ni sawa ngira ngo nabahanzi batari benshi cyane bamaze gushyira mu mavideo abakunzi babo ngira ngo back in days mu minsi yashize cyane nko muri 2010 na kangahe hari ukuntu bahubwo bavugaga bashatse kubigira initiative umuntu yagira muri video umuntu bakundana ajya mushyiramo ubona byafashe iki byakwangiza iki igihe washyize umuntu mukundana muri video mba bibiterwa wenda niyo ndirimbo nanone kuko buryo ashobora kuba ufite umukunzi wenda mu gitondo ukagira inspiration wenda kuba wamukorera indirimbo nziza icyo gihe rero kugira ngo ibyo wamuririmbiye bibashe kugira ikintu bimininga kinini umushyizemo biba byiza kurushaho ntekereza ko byaba byiza kurushaho message nyine yatambuka neza ariko nanone ntibibe akazi ntibibe hobby yeah kuko byose mu gitondo indirimbo ihari niyo ngomba gushiramo ya ukagerageza nyine niba umwihariko ikabihariye ubundi ugabanda akazi tu yeah aho ni sawa cyane kabisa ko bya bigayita ugiye wa mugani uvuze ngo urindirimbo uramushyiramo uzuye gusora nka kinyuma wa mushyiramo tiba groupe tiba groupe ya tiba groupe kabisa abandi bana babura akazi kandi babura akazi ese buriya utandukanya gute ubuzima bwo kubayeho abantu bazi ko ufite umukunzi no kuba rubayeho batabizi eh da wamufite cyangwa utamufite bo bari kimwe nago bari kimwe ariko nyine kuri je mbona birenze tu nibyo byiza kwa ari time umuntu arabayeho ni yirukana dafite address dafite ahantu abarizwa and n'imyaka nyine imyaka arije ikuri gupushinga tu kugusaba ko ugomba kuba ufite umuntu nyine ugufasha kuba pause urumva rero giye kuko ni time nageze mu numva mbikeneye yego na hamino kazi dasanzwe tu nimeza nk'uko nabagaho abajama banyi ntago bahinduka gusa nyine hari duciya tugenda duhinduka tu kuko ufite izo nshingano nubanye byarenze no kumukunza arimo n'umupete makabo mu bebe so urumva ko birenze tu byatari manumva nk'iryo zina nanjye umunsi bazaza biravuba ahubwo nawe gira zaza ku kazi rewe kuna bandi bicara uve muri abandi bagira vuba gira vuba ngiye dore na oya babuze ko kubabaza imbere yawe yawe nanjye nzicara kuri nimba umupapa eh usigaye ubaza ko pampame Ee byahata. Usigeze kurangahe. Inye. Pampa. Eh. Eh ara pampa ari umwana kugenda. Ari kugenda zisiga tu. Ari kugenda zisiga. Eh yarumva ngo zirahenda. Ejo twagiye gusura umushuti wanjye wabyaye nimba ziri muri 1920 hafa aho ngaho. Eh ndavuga ati noneho. Kandi noneho harabana b'abanyaragura buri kanya. Buri kanya. Bizakubaho kumva. Yeah. Ni hatari. Educe yasohoye indirimbo nziza nkuko nahoze mbivuga yitwa Marry Me yanashyizemo n'ubundi umukunzi we yaraherutse n'ubundi guterera ivi cyangwa proposal yuko babana. Katufata time turebeho gatoya cyane ko ariyo brand new song yafite hanyuma turugaruka mu kanya. A beautiful song kabisa Marry Me by Educe kabisa. Uzikira indirimbo nyirebye iri ya video Edu. Nkahita numva nanjye nkuye kugira fiance nubwo ntazi nimba bizamera nkuko byaguhiriye. Babu banza.
babo banze vime bakecuru bizaguhira tu banze vime bakecuru eh ntago mukecuru amushyamirije ukuri n'ubwo indiko yagiye muri Miss World ni muri Miss Universe bure ne yatubwiye mukecuru imyaka 40 nyine n'abanze bavemo guse hajyamo nka video nkiriya tukadutereho comment sha nyamara hari abakecuru bafunze boko yego se byahatari uraza kubibona ntujya mu makuru bisaba cyane kabisa n'ubundi twakiriye Duce urikumva ariko Duce ari indirimbo yakoranye n'abantu bandi babiri rero umwe mu bo bakoranye nawe n'ubundi yaje n'ubwo ari umunyamakuru ariko uyu munsi giye kumwakira kanjire mako karirimbo sha kanjire mosha babo ntago uri siri wabazire biracuruza kanjire mosha mbere yo kugashyira muri siri cyangwa niyo boye ikiganiro gashiremo sha natwe nitwe tukirimo bure wowe ugikoze iki ikiganiro ndasaba ko banshyiramo ako karirimbo first of all oya nkubajije wowe ugikoze iki ikiganiro se mubwira ngo ikiye babo ishyigikiye uyu muhanzi wacu hano turashaka kugaragaza igihangano cye hano kuri televiziyo mbere ko twongeraho n'ibindi okay iyi ndirimbo nidusanga itigeze ijya mu hano turayisubizamo nidusanga bigeze bayikina nagisubiramo nago bayikinye harugo bayikinye ko njyewe nzi kureba muri software nkareba indirimbo zose za bayikinye nyira yataraza niba yatambutse nyirayo ntacyo yayivuzeho DJ umuntu usare ba history kuri Serato DJ ariko ntabwo umuntu yese byakana ko niba yakinwe yakinwe tuyivugeho byarangiye tugize amahirwe tugize amahirwe cyangwa tunayihurira Edu ninde waza yitegereje ugufashije sha ntabwo bitabaye yakinwe indirimbo kabiri hari abandi basani bashaka gucura byo biri ntabwo byabiriye cyo kwita nziriki ndi kubaze Duce baza nyirayo nyibaza umusare nyirayo ese ni yanjye ni yayiduse rako wiye zibona ari featuring yanditseho iriho babu utangiza video ndabona kare kare nabonye featuring ari starring hariho starring maybe starring na yeme ubwo ni hagati ya starring cyangwa featuring nta featuring ahubwo mumbaze wenda ngo kuba nka experience yo kuba mu video vixen umupoi vixen oya bose nabo video vixen ahubwo bafite indi terima amatipe babita kumanswahipinze kuva kera yeee kuva kera man nabyumvise mwebwerega nyine muri none nabonye ari umuntu anyoreje agafu muri bashya muri game mu gatunguru nta nubwo tubihakana kabisa none ukayakuva kumva ngo ibintu byacitse ngo showbiz yacu igeze kure akwedureka tubasubize inyuma ubundi ni ikihe kintu gishya mubona kirimo kuba uyu munsi kitigeze kiba kera babariza igisha no kutwihisha ahubwo ibintu bya we n'ubyo byumvara ngo ibintu byabaye bishye cyane ngo showbiz ngo igeze habi ngwerere ni ikihe kintu ubona wewe witagishya none se byari bisanzwe kubona utuntu tw'udupipi mu kirere n'umundi muri mu bihe byanyu video z'ubusa zasohotse kuva kera nkazisohorera gahere ko nta YouTube yabagaho n'ubu sindazisohora n'ubu nta Snapchat n'ubu sindazisohora ariko utekereza yuko uwo mwaka ushaka kuvuga ntazi 2009 sinari impari okay 2011 Facebook yari iriho ino mwazicishaga ntabwo ngiye nazicishije ariko za Facebook yarakoraga WhatsApp yarakoraga habagaho n'izindi mbuga nkoranyambaga zitandukanye YouTube yari ihari abantu bajyaga kuri za space ni ibintu byari bihari ari byinshi cyane icyo gihe nye no mwazinyuzaga ingese izo video ni gukomaza oya abantu bazishyiraga hanze bazicishije bashaka ari icyo gihe ndetse n'amanudes y'abantu buriya akenshi yabaga ari amafoto afotoye babafotoye ni babafotoye kabisa umutipe ihagaritse ahantu barabona boro zo gufata abantu hari n'abayihagarikaga ari hit ariko si ubwo uri kumva ari kera mani ejo bundi ni vuba hari umuhanzi nuko ndi kumwibagirwa watanze ubuhamya ko bafashe icyemezo cyo kwihagarika hariya mu mujyi bacururizaga ibinyamakuru kuri Nakumat House Nakumat harakarumpwe ka habaga basani babara bavuga ati byibura nituhihagarika ke Jonara dufotora adushyira kuri Yego B kuri sani wabivuze ni indera sani banza nakwegereye Edus akuzi yabitugiye mane
Na bari ashaka kuba atari we wenyine. Mese byarangiye uhagaritse yanga kuza. Sewe watubwiye ngo warahagaritse ngo nyamwe. Ntabwo ari njye mbari. Ndabuze ari wasanga kuri hafi. Katabari ngera. Ntabwo ari bo. Bruce Melody na Majid bro. Barahagaritse banga kuba fotora. Yeah. Mama yak. Akuzi ko wasanga bino biboro tubona babishyira hanze babishaka. None n'ese nimba urumva kera wende ko kwita kera. 2012 n'avuga ati ngiye reka njye kwihagarika mu buryo muri rompwe bamfotore. Urumva ko umuntu yavuga ati ngiye reka mbishyira hanze video bimeze gutya ari gitangaza. None se nako Clapton kibonke yakubwiye ko mubona abantu bari guserera kuri Twitter cyangwa nahandi bari kumwe kwa Austin bakina BR. Cyane. Bameranye neza bakajya yahandika. Ariko nibwo ntago ari ubwa mbere business yabaye planned. So nta kibazo kiba kirimo rero. Ariko bambare mwebwe ntimukabifate personal. Ukabifate personal. Wabonye duse se agatirise busa. Wari wakarebye. Nubyo ari mu dupompage twaje. Ungaruzuye. Tukwereka umva kwa byaje. Se babyarisha kaboko. Babyarira kaboko. Iri urabona ari ibiryo kiriya ni icyuma sha n'umwitozo. Kereka ubwo wenda kaboko niba ari ukubera kugakoresha cyane kakabyimba. Amafoke n'ibindi byose n'amasafuriya. Kabyimba. Kwibuka ko abana twavuye ku ishuri. Ariko bigenze gutyo habyimba kamwe. Ntabwo yababi. Ariko ushobora kuvuruganya. Narifuruganyije nyi reke tumwe. Ushobora kuvuruganya da? Narifuruganyije. Inshuro zingana ku mpande zombi. Narifuruganyije babo. Urabona duse nk'inkweto aba yambaye se? Ihe duse mani ni umuntu w'icyangwe kuva kera. Ni ibintu bye. Usanze mu kanya turi kuganira muri video aherutse gushyira hanze yitwa Marry Me yakoreshejemo umukunzi we mama w'umwana we nyine umukunzi we muri rusange. Atubwira yuko bikwiye ari byiza wamushyira muri video imwe ariko apana muri video zose. Dose yarantiye gushye twari twaravuganye ko nta gikwe. Se yaragikoze. Iriya video hari ubukwe burimo. Wagarukiye ku mwamba. Oya, oya binshuka binshuka. Uyu musaza yagarukiye akubise ivi muri Serena ngo atacye abitekereza harabwo atari ku bundi. Abasangira ingendo gahunda twari twaravuganye. Ko ngiye kubatenga. USP hari sangaye. Hari sangaye ngo tumene batarumfatiranye n'amasaha. Ari nko mu masaha 5 yamo bari baravuye muri hangover. Yamama. Aga. Shako yari yaraye yakoze amabara. Iki se babu, eduse byibura yakoze step yatunaniye nanjye ndimo. Nanjye se niyana narishoboye. Byibura yateye step yatunaniye nawe uriho nanjye nyine ndimo. Urumva ko we ari mu nzira nziza. Ariko nawe hari wamubanjirije. Nyinshi nagiye mubanzirije. Nese ubwo imuha abana bari muhanga wowe hari ikibazo we saa mubyaye ejo bundi. Ngiye se ko nabyaye ntaranageza na 18. Yee. Ntaranabyemeye. Nese ubwo ntibagufashe. Apana muri batisimu. Iduse kuva na kera akoraga video nziza. Uzi video yitwa Oxygen yakoreye mu bwato sha muri Congo. Cyakazira video nabonaga ari Rick Ross. Noise nk'ibintu bishya mu muri mu kuvuga bari ibihe ko ari byo natangiye mbabwira. Kandi Noise yari kumwe n'umugore we. Twari abatinyi benshi tu. Duse yagiye abatinyi ubu ntimuzamwibuka. Ugiye kwishaka se? Azaba se yaragiye. Ubu ntimuzamwibuka. Duse ntahantu azajya. Ni umusozi se. Duse ni inshuti nziza izi kubona ku buryo agomba kuzafa nyuma y'inshuti yazishinguje. Kumushaka kunyicira hasi. Kumushaka kunyicira aya ngaya bitabyara. Musa bakugize umusozi aka kanya. Ni sawa cyane. Edu, iriya ndimo niba wakoze audio yayo. Audio yakozwe n'umujeni witwa yewe. Umujeni ukiri muto kandi ubirimo neza kabisa. Andi video ikorwa n'umujeni witwa The Creator. Nano mutipe turi gukorana cyane mino minsi. No kuri EP yanjye iheruka yari yankoreyeho balance urumva rero bari mu kazi bose impamvu babu yarampamagaye nuko yabajijishije hari utubazo hano mbaza abantu
nitwa yarampamagaye kugira ngo nkubaze tuzi tunasoza indirimbo yawe twayivuze n'iki n'iki twaheretse n'abantu kumbe mwamugambaniye hari utubazo rero mubaje gake gake abatumirwa bacu dukunda kubabaza utubazo dutandukanye aka mbere Eduze ari ukutazigera wongera kujya hanze ku manywa ari no kutazigera wongera kujya hanze nijoro wahitamo iki byose se ko mbona mbikeneye hitamo kimwe nyine reba nyine ahava inyungu nyinshi kurusha ahandi nahitamo amanywa tu kutajya hanze ku manywa no kujya hanze ku manywa ubwo ni ukutazigera wongera kujya hanze nijoro nkiryamira nkaruhuka okay aha icya kabiri kuba inshuti zawe zose sibyo zakwanga urumva cyangwa kuba bagarura abo wabuze mu muryango wawe wahitamo iki nago mane inshuti tu kuko bagiye baracomotse biteka ajya batuza heza bagume bigendere barabakunda ariko inshuti zo twaguma urumva turacyakomeza ari ukumenyekana cyane sibyo ariko abenshi mu bakunzi bawe mu bakuzi ari ukumenyekana cyane ariko abenshi mu bakuzi bakwanga sibyo cyangwa kwiberaho uzwi n'umuryango wawe gusa wahitamo iki burya umuntu se ko yakwanga atarakora imyenda ntacyo babitwaye bro nawe umuhitinzi mukanyangata ntaribi bafe mukuru ari ikintu cya danje kubera ko umuntu kwanga atarakora imyenda ubundi yagutwara iki nta kibazo okay ari ukujya muri koma umwaka umwe uzi neza kuzayivamo ari no kujya muri gereza imyaka itanu wahitamo iki nakwigira isheni mwajya munansura amazi bareba na televiziyo ubumenyi biri kugenda mwajya mungeraho nkamenya ko hanze bimeze tu nawe koma byo igumanire kabisa akanyuma ari ubu ninde muntu wita inshuti yawe ya hafi reka dufate urugero wenda nanjye nigira mbi inshuti yawe nubwo nshobora kuba nikundana njye mfite experience yo kwishutana ariko ngenda abizi ni inshuti yawe sibyo big time ari ukuba watsindira miliyoni eshanu baguhitijemo wowe Eduze utsindire miliyoni eshanu cyangwa njyewe nsindire miliyoni mirongo itanu ijana n'ushobora kubijana waretse kumenurira ikibazo wahitamo iki sindire eshanu sindire fifuti Edu tekereza neza baguhitishijemo ko watsindira miliyoni eshanu cyangwa njyewe inshuti yawe nkatsindira mirongo itanu wahitamo iki Nsi nuko yabonye atumbroka. Ago mwize kandi ndakubwira ko kujya gusabiriza. Ago mwize. Nafata tutano twanye. Ukamucisha kukabasha. Aya atumuza gero gereka yo duce. Nege chote zichi. Afata tusana kagushisha kukabasha. Unago ko kashano nakora bonga zigu. Wa yafash. Wa mu bloka. None so kwari cyatavuze. Sibyo. Kivuga giti. Kivuga kiti. Ari ukugira ngo umugore wawe atwarwe n'undi mugabo.
no kugira ngo yitabe imana mwese mu muburi wahitabe iki umba dorora namufite narabyaranye bi Shall to many nature moon. Oh, yeah, I got it. What if you say? And I assume I eat a motto. Okay, Bass will get more than shooting. I don't like it. I might have a man. I'll go by Chutia. Ibyo byombi bibiri nta ni kimwe nahita Je ngibyo wapi kabisa Hape duso imugora mane duso imugora Kohera ko harimo umugore we Kohera ko haje umugore Ya bigoye cyane Kira ngo Peter time iri no Ni hekure reka duhereze duso umwanya abanza bwira abantu badukurikiranye ahantu ba finding n'ubundi bihangano bye kuri social media witwa gute n'ibindi bye bitandukanye bifuza kugira abadukurikiye hanyuma tugane ku musozo Abakozi banje nta byinshi cyane singeze nuko indirimbo ihari Mary Me Hanze, Hanos Magian, I'm streaming on YouTube, near the Softman, Magia Cruz, Spotify, Hosa, and Hosa was selling a music service. Digital platforms, was in the Bidahari, Educe Softman, then Mukai supporting, didn't because I'm Mokakovera, Koi, because of Bidahari in the Vinci. My dear to Razanokova, Zandivin, the Eduka to Gushimi, the candidate to Kubir, Kabisa, Courage, Ubirimones. Birimo neza kabisa natwe kandi supporting abadukurikira bo bagende kuri izo platform zose bashaka indirimbo ni Mary Me ya Educe Softman hanyuma kandi mu sharing mushyireho comment kugira ngo amenye uko mwayakiriye reka DJ mu yidusubizemo gato yaturagaruka mu kanya twashaka abandi batumirwa bageze hano The Choice Live